mu byukuri jyewe natashye mvuye mu kazi sanga nyine barumuna banje aribo bose mubona hano sanga bakoze surprise hinjira nese ninjirana rwose na police mu byukuri nta nigiye cyabaye kinini cyane eh rebo bose buni ba petit frère bumusa nakubwira no se bose n'abavandimwe ntago nari nzi ko mfite anniversaire ya twa tubizi twakosheje ariko turasaba imbabazi pe ubwo urumva niba babipanze babipanze ntabizi natashye mvuva mu kazi umva niba bakoze ikosa ariko twese twarigiyemo police iragenda ibafata mu byo kuri twagize amahirwe twa nko gukumira ukwirakwira rya ribube muri icyo gikorwa kuko ntago cyabaye bafatwa bafite za keki n'ibindi bintu bijyanye no gukorera anniversaire mugenzi wabo byagenze umva badufatiye mu cyaha cyo kuvuga ngo bakoze surprise badufatira mu cyaha cyo gukora happy mbese birthday kandi bitemewe bitewe n'ibihe turimo bya COVID-19 so urumva yuko ari ikibazo rero niyo mpamvu turi aha ngaha ariko uburyo byagenzemo niyo mpamvu wenda nashishikariza buri umwe wese uri buze no kureba wenda ino video hari abantu bagikeza icyo bita COVID kandi irahari koko nk'uko turi kubona imibare iri kugenda izamuka cyane ariko mwafatiwe he hari gihe ki yari mu rugo hari nka saa munani saa cyenda nari mvuye muhe murenge Nyakabanda ya kabiri mu kagari Nyamirambo Nyakabanda ya kabiri hari saa ngapi hari saa cyenda bafata mwari bangahe mu byukuri jyewe natashye mvuye mu kazi nsanga nyine barumuna banjye aribo bose mubona hano sanga bakoze surprise hinjira nese ninjirana rwose na police mu byukuri nta nigiye cyabaye kinini cyane umva yari mu masaha ya saa cyenda umubare ntabwo wibuka umubare wari abantu 19 baravuze ngo ntibarumuna bahe bose bari hano rebo bose ubu ni ba petit frère bumusa nakakubwira no se bose n'abavandimwe twiye kubitindaho ninde wari mwakoreraga surprise nigiye bayikoreraga nigiye bayikoreraga turi mu bihe byo kurwanya icyorezo cya COVID-19 aho inzego z'umutekano cyane cyane polisi ivuga ko ibirori bitemewe no mu mabwiriza asohoka mu biba byashyizwe hanze cyangwa se byasobanuye n'abaminisitiri mu rwego rwo guhashya kino cyorezo wowe wari ubizi ko uragira anniversaire gahunda yo gutegura iki kirori naguciye mu ijambo ntabwo nari nzi ko mfite anniversaire ya mu nshuti zawe ubwo urumva niba babipanze babipanze ntabizi natashye mvuva mu kazi umva niba bakoze ikosa ariko twese twarigiyemo isomo ryo duhora turibona riki kenshi cyane nuko ibi bintu bitemewe bagomba n'aba baba biteguye bamenye yuko bitemewe kandi bakomeze bubahiriza amabwiriza nk'uko leta yacu ibidutegeka aba bantu baturukaga mu hehe na hehe abenshi bose n'abaturanyi batuye Nyamirambo utuye kure ni Gasyata ndakeka nta mpungenge zo kuba baba harimo abafite ubwandu bwa COVID mu by'ukuri tugiye kureba uko bigaragara nk'uko wenda byavuga ati ibigaragara byimenyetso kwa kundi tubizi nta n'umwe ubifite hanyuma tuzoze wenda twe kuganira ibintu byinshi ubutumwa uri gutanga hari abacyumva ko COVID idahari cyane cyane abajene imbaraga z'igihugu zubaka niki babikora bagomba kumva ko ihari ntabwo bagomba kumva yuko idahari kandi ihari kuko tugenda tubona imibare ko igenda izamuka ku buryo budasanzwe ahubwo nabashishikariza kugira ngo barusheho kwirinda ku buryo budasanzwe tutajya mu rugo total ya nicyo nagira inama urubyiruko rucyumva yuko COVID idahari kandi irahari ya turagushimiye namwe murakoze grace nawe wafatanywe na bano bantu wewe waturukaga hehe naturukaga Gikondo Gikondo urumva nina kuruza Nyamirambo harimo akagendo amasaha urumva ko bitoroshye anniversaire y'uno muntu se wayimenye gute ko wingwa atarabizi
Ya twa turi nk'abanyeshuri harimo nka nabavandimwe. Nuko gusa twamukoreye surprise tukamutungura n'umuntu twiganye n'umuntu w'amavandimwe. Gusa ariko we ntabwo yarabize tu. Nabyo yarazi. Nawe yagiye kubona nyine abona arinjiye. Nyine tuhita tumukorera surprise turamuririmbira. Akinjira nibwo twese tujya kubona tubona baraje baradufasha. None se gara ibi birori ntabwo mwari muzi ko ibirori bitemewe muri iki gihe cyo kurwanya Covid? Ya twari tubizi twakosheje ariko turasaba imbabazi pe. Hanyuma mu gutegura bino birori hari amakuru mwahanaga mu guhamagara na muvuga igihe muzabikorera nta n'umwe watangaga inama zo kuvuga ati ko mubizi bitemewe turi mu gihe cyo kurwanya Covid nibura wenda ase nubabwira mu bigerenze ya byarabaye ariko nyine tubirengaho turakosa ubwo hano atanze igitekerezo ahubwo ati nyamara ibi bintu ntibyemewe ariko muramuganza muramubuza muti turabikora ariko turakosa kabisa. Ni ubuhe butumwa rero uri kugendera abajene bagenzi bawe imbaraga z'igihugu zubaka rwose bavuga ati Covid turabirengaho tukitwikira tukajya mu biro? Ya icyo ngomba kubabwira ni ugomba kwirinda Covid. Aya ni amakosa tuba twakoze ntibikabeho, tujye twirinda kino cyorezo ko kiratubera. Kuva Covid yazaniye ibirori nka bingahe wari ugiyemo? Ni kino kirori kimwe. Nicyo cyonyine? Hanyuma rero hari abandi bari gutegura maniveriseri wenda bo batabashije gufata cyangwa se batabashije gufatwa, abo ni iki wababwira? Zitaraba bari kuzitegura bavuga ati byange bikunde tuzayikora? Ya icyo nababwira ntabwo babikora rwose, ni amakosa menshi cyane kuba wakora ikirori muri Covid. Ese ariko ingaruka zabyo uranazumva byo nibura? Ya ndazumva. Izihe ngaruka wumva byagenda? Kuba twakanduramo nk'umwenda afite Covid akayanduza abandi, twese icyorezo kikatugeraho. Hanyuma wafashwe rero uruvuze ati somo cyangwa se nari mfite impungenge z'uko nakandura mbere ngo ndabikore, ugiye gukora iki nyuma yo kuba reka mbyite ko wagize umwaka ugafatwa, ugiye gukora iki nyuma yawe? Ya icyo ngiye gukora ngiye kwirinda mbwire na bagenzi banjye ko ibintu by'ibirori bitemewe. Ngende mbashishikariza mbabwira ko ibintu by'ibirori bitemewe, ibintu byatuma Covid yatwanduza cyangwa wenda twanduza n'abandi. Ababyeyi ni ubuhe butumwa ubabwira? Ibyo byose uva mu rugo sinzi niba wasabye agahushya, wenda byo ntiturabizaho, ariko se ababyeyi bareka mu ngo zabo hakaberamo ibirori, abantu bakodesha mu mageto runaka, ababyeyi babo bari aho bakareka ibirori bigategurwa ntibagire icyo babikoraho, ni ubuhe butumwa wagenewe? Ya njye ntabwo mbana n'ababyeyi, njye ndibana, nicyo cyiza cyanjye, wenda mvuga ati nagenda nkanduza nk'umuntu, njye ndibana. Gusa nyine icyo navuga ku babyeyi ni Imana ni danje kuko ni ukurinda Covid kabisa, twirinda Covid tugakaraba tukagera mu rugo twakarabye. Ese uriya mwakoreye aga surprise niwe mu rugo cyangwa nawe aba muri famiye abana n'ababyeyi? Ya niwe mu rugo ngo mumaze kubabona, mumaze kuvugana nabo n'abana twabonye amakuru yuko barimo gutegura aniveriseri bashaka ngo gutungura mugenzi wabo bamukorera aniveriseri yagize imyaka 30. Polisi iragenda ibafata, mu by'ukuri twagize amahirwe nko gukumira ukwirakwira rya ribube muri icyo gikorwa kuko ntago cyabaye, bafatwa bafite za keki n'ibindi bintu bijyanye no gukorera aniveriseri mugenzi wabo nimugoroba mu masaha 12. Mu by'ukuri akazi ya masaha yo ku ya kafyu bashaka gukora aniveriseri muri amasaha y'ingendo zibujijwe, urumva bari kurara bibukageze mu gitondo. Yego. Bafatiwe hehe? Bafatiwe hano mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Rwezamenyo. Afande, biragaragara yuko abajene cyangwa se n'abandi bantu batandukanye bakomeje kugenda bagaragara kwica amabwiriza nkana, bamwe bakereka itangazamakuru ejo abandi bagafatwa, muratekereza iki ku bijyanye n'ibihano hari abica n'amabwiriza bagenera? Ni urugamba rukomeje, twese dukomeje nk'igihugu, ntabwo ari na Rwanda National Police yonyine, n'inzego zose zifatanyije kugira ngo tuburizemo ikwirakwirwa cyangwa tunarigabanye cyane rya coronavirus. Namwe mumaze kwiyumvira abajene ko bavuga ko bari babizi ko bashobora kugira gukwirakwiza coronavirus, ariko bagatwarwa n'amarangamutima yo gushaka gushimisha mukuru wabo na musaza wabo.
turakeka ko bizagenda bigabanuka durashyiramo ingufu zose zishoboka kugira ngo abantu bigishwe ko abangaba bo bamaze kutubwira yuko rwose bafasha amasomo haje batazongera wenda nabagenda bigisha abagenzi babo ni urugamba tugomba gukomeza tutavuga ngo turafata umwanzuro none aha yuko turimo gukora cyangwa tugiye gukora ariko turakomeje kugira ngo twigishe dukumire kubabirenzeho dukorane n'abaturage nkuko twakoranye n'abaturage bakaduha makuru tube twabafata tubigisha nkuko ababigijwe muri stade ijoro ryose bugacya nubu bakaba bakigishwa noneho turebe yuko abantu nibura tuzageraho icyorezo tugikumira cyangwa se tukitsinda ubwiyongere bwa covid mu mujyi wa Kigali buri ku gitumo kiri hejuru wenda n'ahandi hirya no hino muratekereza hari aho byabihuriye na kuno kudohoka cyangwa se kuba abantu hari ukuntu bica amabwiriza nkana nyango ni ibintu byigaragaza ni ibintu byigaragaza mu minsi kuva hafatwa ingamba zikomeye zo gukumira ubwandu ntabwo imibare irimo kugabanuka twese turabibona imibare isohorwa na itangazwa na minisiteri ibishinzwe y'ubuzima ntabwo imibare irimo kugabanuka birumvikana ko abashinzwe gukurikirana ibyorezo no gukwirakwiza ubwandu batubwira yuko iyo abantu bagiye ahantu hafunganye bakamara igihe kirekire haramutse harimo agakoko ka virusi bagasangira bakagakwirakwiza kurusha uko baba bari ahantu hadafungiranye nk'aha ngaha turi ubwo rero urumva ko byanze bikunze hari aho bihuriye kuba hari abantu bagenda bakajya kwifungirana nyango hari n'abandi twerekanye mu gitondo kuri Kicukiro nabo bafashwe bagiye kwifungirana mu byumba bya hoteli kugira ngo basangiremo inzoga ijoro ryose ibintu nk'ibyo bikorwa nk'ibyo by'abantu bihisha bakajya kwifungirana mu byumba bagasabana bakamaremo igihe kirekire nubwo wenda tutavuga ko hari ubushakashatsi bwihariye kuri barimo kwandura niba ariho babari ariko kuba ibyo bikorwa biba kandi ubushakashatsi bugaragaza yuko bituma ubwandu bwiyongera byanze bikunze bifitemo uruhare icyo rero twavuga nuko twakangurira abanyarwanda bose cyane cyane abo mu mijyi abanyarwanda bose cyane cyane abo mu mijyi ko bajya batanga amakuru abo babonye bagiye kubikora bakababuza bakwanga se babone cyangwa se badashaka kubyumva bagamenyesha inzego z'ibanze bakamenyesha inzego za polisi bakamenyesha inzego z'ubuzima inzego zose kugira ngo dufatanyize hamwe dutume abanyarwanda bose bumva ko kujya kwifungirana ahantu gukora ibibujijwe bituma iki cyorezo kikwirakwira babireka kandi bakabigira ibyabo bakabyumva bakareka gutinya ijisho ry'ubuyobozi ahubwo bakumva ko aribo bireba kugira ngo bitica ababyeyi babo bitica abana babo bitica abavandimwe bitica n'abandi banyarwanda muri rusange noneho igihugu cyacu kikagira ibibazo bitandukanye birimo ibya ekonomi birimo n'ibindi byinshi afande tugana ku musozo hari inyubako bino bikorwa biri kuberamo ubwo ni ku bantu bakodesha n'urugero bakareka abajene bagategura ikiruri kikagera ubwo kiba ese bo hari ikiteganyo itegeko ribateganyiriza cyangwa bo bahanwa bate icyo ni kimwe wenda murasoreza kutubwira inzira hari yakifashishwa mu gutanga amakuru kubera yuko biragaragara yuko ubyanga bikunda ibirori biracyakorwa hirya no hino hari uburyo wenda bworoshye ku muntu ubonyeho biri gukorerwa ashobora gutanga amakuru wenda ku buryo byashyira igitsure ku babikora bakabana amabwiriza ya zanjyanama arasobanutse ku bantu batubahiriza amabwiriza noneho n'abantu bafasha mu kutubahiriza amabwiriza ari bo abo ngabo bafite wenda amahoteli bafite amazu bafite za bizinesi bihisha cyangwa se bahishira bagafatanya nabo n'abashaka n'abatubahiriza aya mabwiriza hari igihe runaka aho hantu hafungwa hari n'amafaranga menshi ari mu bihumbi amafaranga menshi rwose ari mu mabwiriza nyango twarayatanze mwese murayafite agiye asobanutse neza ku bihano bihabwa abo bantu uburyo wenda rero bwo gutanga amakuru hari uburyo bworoshye se ku buryo nk'umuntu tuvuga uri Nyabugogo ubonye aho itsinda runaka rigiye kwica amabwiriza ashobora kwifashisha mu gusakaza amakuru ko hakiri kare nomero za polisi zisanzwe toll free nomero zitishyura zose zirakora 112 irakora ushobora kuyitelefonaho ushobora no gutanga amakuru kuri nomero za RBC zose zirahari zirakora ushobora no gutanga amakuru no kufita amafaranga ya telefoni kuri nomero zagiye zishyirwaho zose za polisi za sitasiyo ikwegereye cyangwa se na sitasiyo cyangwa se niyacu y'abavugizi ba polisi cyangwa murayizi 0783111165 telefoni yose wabona ya polisi cyangwa se y'umuyobozi w'ibanze wayihamagara kugira ngo hari izitishyura ariko n'izishyura zirakora yego turabashimira murakoze.